muri bibiri nari umurokore ndirimba muri kora za guhanurirwa ko rwose ngo nkwiye gukomeza kwiyeza neza kugira ngo nkomeze umurimo w'Imana ngomba kujya kuri bench. Ubwo kuri bench ni ukuva hahandi waririmbiraga mu rusengero mbega kuri imbere y'abakristo ukajya kwicara ku ruhande nk'umuntu wari ufite umuhamagaro mu rusengero. Nacitse intege sohora album yitwa Nta muhanuzi wemerwa iwabo ifite indirimbo 10. Nta muhanuzi wemerwa iwabo yari indirimbo ifite igisobanuro bivuye kuri bya bindi mu nsengero. Iyo ndirimbo iragenda irakundwa kuri muri radio Rwanda barayicura. Mbambaye umuhanzi gutyo ariko byose mu kumfasha ari Christophe Matata wamfashije. Iriya tuzibanira rero narayanditse maze kuyandika bikubitana nziranye na dada aba muri Amerika. Iriya tuzibanira ishaka kwerekana uburyo hari hahanze ikintu cyo gusa naho abakobwa kugira ngo babone akazi ari uko bakoreshwa imibonano. Maze kwandika filime byansabaga ko nshaka umukobwa udafite isoni. Tuzakinana nimusaba ko dusomana azabyemera. Nimusaba kumukora ku mabere azabyemera. Mu by'ukuri dada ntitwakundana. Uku niko kuri kubareba iki kiganiro. Nukuvuga ngo twebwe twaratwikaga. Ahubwo abantu benshi ntibari babizi. Filime nisohoka igurwe. Iriya nakomojeho yindi yitwa My Beautiful ni y'umugore wanjye. Ukuvuga nayihimbiye umugore igihe nari mfunze umva yahoraga kuri kasho. Aza kundeba ngemurira anari ntaranamushaka. Mwari mutaraba. Tukiri muri fiança nyana nawe bwa mbere abantu benshi ntibabizi. Nari ndi mu modoka ntwaye gutya ndabyibuka ari kumwe na mugenzi we mbasanga mu nzira. Nibwo bwa mbere nari mbabonye mpagarika imodoka. Yari umunyeshuri umukobwa akana kanati ariko akimara kwicara mu modoka mbona ni keza. Ambwira ngo ngo se nguko ntajya nkunda gutanga telefone. Namubwira nyamara mpa telefone yawe. Maze kuyimpa uzi ikintu namubwiye ngiye nsa n'umuntu hanura. Naramubwiye ntuzaba umugore wanjye. Ndasunikiriza yigaga muri Est. Mu bintu byajyaga kumbabaza iyo ntamushaka. Kaze mu kiganiro cyacu muri kumwe na Clement Keza ni nk'ibisanzwe. Uyu munsi nabwo twakoreye kuri Hotel Baoba. Tuboneyeho no kubashimira badufasha kubona ahantu heza tukakora video nziza amashusho meza mukanyurwa. Reka rero twakire mutumirwa wacu no muntu ibyo burambe byo nango mbivuga barabyivugira ariko amazina ye ni Vidi Frank. Ubwo niba udukurikiye ukaba utazi izina Vidi Frank oya ibyo ngibyo nanze kubivuga kugira ngo batantera amabuye ariko ubwo ari wo byivugiye nacyo ngo wabatazi Vidi Frank wabutazi Vidi Frank yaba afite ikibazo. Reka tubivuge gutyo mu buryo bwiyubashye. Vidi ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Natahubande nanjye kubeshya ngo twaherukanaga kandi ejo bundi twari kumwe. Uyu munsi watuzaniye iki? Ubwo ni nyuma yuko ni mbere yuko turi bwinjire kuri Vidi Frank wanyawe abantu bamenye. Uyu munsi cyo nabazaniye nibyo muri bumbazi yo naburiye n'ibyo nabagamo nibyo ndi bubabwire. Okay, buriya icyiza siko twahera kuri Vidi Frank ni muntu kira cyangwa tubanze tumenye aho oya reka tubanze tumumenye. Ubwo baba ndi nyine bafite ikibazo reka tubafashe kukumenya. Nta kibazo. Vidi Frank nk'iryo zina uko baryumva ni izina rizwi mu buhanzi. Ndumva waba yararyumvise wese yaba arizi mu buhanzi. Kera cyane kuva 2005 kugarukiriza nko muri 2013 nsa n'uhagarika n'uvuyemo gace muri muzika. Ariko barizi muri muzika kuri radio mu itangazamakuru ibintu nk'ibyo. So muri make uyu muntu ni showbiz yigendera. Wabivuze neza. Showbiz yigendera rwose ariko hari n'ibindi nkora. Nabyo bigenda biza byunganira ibyo by'ubuhanzi. Uraturezimye mu kabyaramwe. Okay, banza tubwira amazina yawe asanzwe atari amazina y'ubustari. Noneho nurangiza utunyuremo no muri urwo rugendo kuva 2005 kugera 2013 n'impamvu wahisemo kuba ubigendesheje buhoro.
urakoze cyane ariko buriya uraza kwihangana kuko nimfata mikoro ndavuga mpaka amazina yanjye nitwa Mugisha Frank, ay'ubuhanzi ni Vidi Frank. Ninjiye ubuhanzi muri 2005 nibwo natangiye muzika mvuye mu rusengero. Ubwo ni ukuvuga ngo nararirimbaga hagati ya 2 kugera muri 2005 njya mu ndirimbo zisanzwe, ariko muri 2 nari umurokore ndirimba muri korale. Urumva ko njye ni umusaza. Naririmbaga muri korali, nabatirijwe muri Bethel, mvamo nza muri Eglise Vivante. Muri Eglise Vivante naririmbanye na ba Aime barabaze Aime w'Imana, Guy Apollinaire niwe watwigishaga gucuranga. Yes. Nyuma rero muri 2005 nza kuva mu rusengero ku mpamvu zitanturutseho. Barampanuriye bambwira ko ntakwiye gukomeza kuramya Imana, ko nari nsigaye ndi muri worship team. Noneho ugasanga ndajya imbere nkaramya nkahimbaza, so nza guhanurirwa ko rwose ngo nkwiye gukomeza kwiyeza neza kugira ngo nkomeze umurimo w'Imana, ngomba kujya kuri bench. Ubwo kuri bench ni ukuva hahandi waririmbiraga mu rusengero, mbega kuri imbere y'abakristo ukajya kwicara ku ruhande nk'umukristo gatangira kubwirizwa ijambo ry'Imana, ukabwirizwa. Yego. Rero ubwo icyo gihe nk'umuntu wari ufite umuhamagaro mu rusengero nacitse intege, nicaye amezi 2 numva biri kwanga, numva zibyanjye. Muri Eglise Vivante mvamo njya muri Zion Temple. Muri Zion Temple ngezemo nsanga noneho kugira ngo ninjire muri Azafu iriya korali yabo, nsanga binsaba kumara byibuze umwaka ndi mu rusengero. Oh my God. Kugira ngo barabizi buriya Gitwaza yankoreye deliverance, abatureba uyu munsi bitegereza mu myaka ya nyuma baraza gusanga koko banzi muri izo nsengero. Hanyuma muri Azafu mbona sinza kubonaho naho umwanya. Umuntu twabaye inshuti cyane ni Gabi, kuko Gabi Kamanzi, kuko yararirimbaga muri Azafu, ariko nanjye nkajya mugira inshuti cyane kugira ngo ndebe ko basi yancomekamo nkakomeza kuririmba. Biranga, byanze ndavuga kwa heri urusengero mpita nuvamo njya mu ndirimbo z'isi. Muri 2005 mu kwezi kwa 7 urumva ntibyansabaga ibintu byinshi, nibwo namenyanye na Christophe Matata. Ndamubwira nti rero uri umuhanzi nzi mu maso akunda, nari inkuzi, ariko ubu ndacuruza mfite n'ibihangano kandi ndumva nshaka kumfasha nkasohora album. Ati ubufasha ndabuguha ariko uzampa amafaranga yo gukorera indirimbo. Ati indirimbo ufite nizingaye? Nifite nk'icumi. Ndabyibuka ati ndazizana, ndabyibuka neza. Tujya muri Sky niho yari afite studio, duhita dutangira njya muri studio ndirimba contract, ibintu bidasobanutse, arankosora nshira ku murongo, sohora album yitwa Nta Muhanuzi Wemerwa Iwabo, ifite indirimbo 10. Nta Muhanuzi Wemerwa Iwabo yari indirimbo ifite igisobanuro bivuye kuri bya bindi mu nsengero. Iyo ndirimbo iragenda irakundwa kuri radio, muri Radio Rwanda barayicuranga, n'izindi radio zagiye ziza nyuma nka Radio 10 batangira gucuranga Nta Muhanuzi. Mbambaye umuhanzi gutyo, ariko byose mu kumfasha ari Christophe Matata wamfashije. Abantu barabyibuka apfa, bazi ukuntu nafashe abantu twishira hamwe tujya gushyingura. So urumva rero mu rusengero ubwo mba mvuyemo ninjiye muri showbiz mu buhanzi nyarwanda. Ibyo byose nabikoraga ariko ndi n'umucuruzi. Buriya no gucuruza ni ibintu nkora mbangikanya n'ibyo nkora. Nacuruzaga imyenda y'abakobwa, nkanavunja, ndi n'umuvunja. Urumva rero nakoze utuntu. So ubwo rero nkomeza umuziki 2006 mba ntangiye kwamamara. Muri 2007 itangira mba umunyamakuru, mba ngiye kuri Flash. Kuri Flash ndayikorera ndasukuma paka 2009 ndi muri Flash. Nyuma mvayo njya kuri City Radio.
studio mpava muri 2010 njya Kampala njya gukora kuri Bukede FM. Ngeze kuri Bukede FM bampa ikiganiro nagikoze nk'umwaka cyavugaga ngo tumenye imiziki ya East Africa, habagamo y'abanyarwanda n'iy'abarundi. Ariko ubwo nkabayo ari nabwo naniga ibintu by'itangazamakuru, mvayo nkuyeyo impamyabumenyi y'itangazamakuru, ndabasezera ntigewe nsubiye iwacu mu Rwanda. Muri 2012 naje mfite umushinga wo gushinga ikinyamakuru cyanjye aricyo Rwanda Paparazzi. Benshi bazi bavuze Rwanda Paparazzi abantu bose bambonamo iyindi sura. So nshinga Rwanda Paparazzi. Rwanda Paparazzi ndayikorera iranamvuna, iramenyekana bikomeye. Kugira ngo imenyekane byansabye kugira ngo nje nk'uko izina ryayo rimeze, nje nkoresha amafoto adakingiye. Niba ari umukobwa nahuye nawe twahuye nawe mu kabari yambaye ubusa, uwo turamufotora tukamushiraho, abasindiye mu kabari bose tubashira ku kinyamakuru. Ikinyamakuru kimenyekana gutyo, kimpa amafaranga. Nshinga indi company yitwa Kigali Wood, ubu ngubu nayo ihari ikora ibintu byo gufotora no gufilima amakwa, ari nayo iri gushutinga filime yanjye. Ariko byose bivuye ku kinyamakuru. Ikinyamakuru nicyo cyanashoboje gushaka umugore, nicyo cyanashoboje kugira inzu. Urumva ikinyamakuru mbega nicyo Rwanda Paparazzi niyo yabashije kumpa fondation y'ibindi byose. Ariko nubwo nasimbutsemo gatoya muri 2012 nkiva mu itangazamakuru ngiye gushinga ikinyamakuru cyanjye, nagiyeho mu mafilime ndakina. Nkina muri filime yitwa Ubuzima ni Gatebe Gatoki, nkina n'iyindi yitwa Tuzibanira benshi bazi, je na Dada Cross. Ubwo narindimo mbaho umurongo w'ibyo byose. So ndakomeza ubwo ngubwo nkomeje Kigali Wood ikora ibindi bintu bijyanye na business zo ku ruhande, kuko jewe ntabwo nkunda gukora akazi kamwe, mbari byo nkomezamo no kugeza uyu munsi. Nkabana nubwo nsa n'uwagarutse mu mafilime, ariko Kigali Wood niyo nari mpugiyemo, iyo ifite ukuntu nyinshiriza amafaranga ku ruhande. So niwe vidi rero uyu munsi mureba. Noneho mbere yuko twinjira mu bindi banze tunyuremo ibijyanye n'iriya filime wakinanye nande? Okay. Mu busanzwe urumva ko ndi umuhanzi, kwandika ndabizi. Nandikaga indirimbo, ariko nakwandika indirimbo nkagira n'amayide yandi yandika amafilime. Iriya Tuzibanira rero narayanditse, maze kuyandika bikubitana nziranye na Dada aba muri Amerika. Ariko nkumva iriya Tuzibanira irashaka kwerekana uburyo hari hahanze ikintu cyo gusa naho abakobwa kugira ngo babone akazi ari uko bakoreshwa imibonano kugira ngo babone mbega ruswa y'igitsina. Noneho nshaka nkumva birankoroga mu mutwe, ari byo bintu bihari muri 2013 2012. Ndavuga ntoke ngiye kwandika filime ivuga kuri bino bintu. Maze kwandika filime byansabaga ko nshaka umukobwa udafite isoni, tuzakinana, nimusaba ko dusomana azabyemera, nimusaba kumukora ku mabere azabyemera. Ndabanza ncishamo amaso mu bari mu Rwanda hano mbona ntawe. Noneho nibwo navuganaga na Dada, ndamubwira mfite filime. Noneho bisangwa na Dada yari umuhanzi ariko ashaka kwamamara mu gihugu hano. Ati atahubwo warantindiye, ati mbwira mve muri Amerika se dukora umuti. Nibyo Dada bisaba umugabo we babanaga, aramwemerera kuza mu Rwanda, amimwemerera ambwira kaje no gukina filime. So aje gukina filime, mwereka script uko imeze, mwereka kagomba gukina ari umukunzi wanjye, kandi mu gukina ari umukunzi wanjye dushaka kwereka abantu, kuko hari za filime zasohokaga icyo gihe ariko bavuga gusomana, umuntu akajya kubona ukabona asomye mu gutwi cyangwa asomye ku ruhande. Namubwiye ibisi byo nshaka, je ndashaka dusomane live, niba turi mu rukundo twerekane live y'urukundo. Atuzabishobora nzabishobora. Agafilime tuba turagatangiye dutangira agafilime,
tuzibanira tangira kuyishutinga none nshakamo n'uyu muntu uyu mugabo witwa Kabosi uri gukina muri iyi ngiyi yitwa ubutumwa bugufi noneho we mugira sugar daddy noneho akaba ari umugabo wo mu sugar daddy ariko ufite company ushaka kuzerekana ya sinye y'abakobwa baza gusaba akazi muri company ye ariko bose basaba kuryamana nabo yari yo message mushinga agomba gukora arabikora none hahera no kuwanje uwanje nta kazi yari afite ari we dada ajya gusaba akazi agiye gusaba akazi then mu kujya gusaba akazi ke waramutereta wa mugabo no kuvuga ngo no muri filime wari wamaye inshingano za company we uriya mu kwandika yagombaga kuza ari sugar daddy ariko ari umukire noneho we ashaka ko azerekana uburyo ibyo bintu bitagomba bikorwa noneho na nyuma n'ingaruka zabyo ko atari byiza arabikina rero ahera kuri dada ahera ku mugore wanjye mbega uwo nateretaga ari girlfriend wanjye ari we dada ubwo abayibonye tuzibanira bazi uko byagenze ariko umukobwa akajya murya amafaranga rimwe na rimwe giye meze nk'umuhungu w'umukene ayo yamuriye akayazana sinamenyaga ahubwo byaje kumenywa nyuma yaramuteye inda umugabo aramwihakana ati jye ndubatse ntuzanzanira iki kinyendaro hano ati jye ntabwo bishoboka jewe ndemera ndera umwana utari uwanjye abonye agejeje imyaka 5-6 agaruka kumwaka kumusaba umwana undi ati n'ukuntu wanyihakanye wankoresheje amezi 3 mu kazi uranyirukana uneye inda so urumva rero tuzibanira niyo message yari kubiyemo abayibonye barayizi maze kuyandika urumva ntabwo impano yo kwandika yahagarikiye aho uretse gato itarahagarara hari inkuru zagiye ziza ku ruhande kugeza n'ubwo hasohotse amafoto y'ubukwe nyine byumvikana ko yari muri filime ibyo byaje kumenyekana ariko hariho ikintu gisa nkaho cyarangiye abantu batamenye iherezo ryacyo icyo gihe nibwo nasaga nk'uri kwinjira muri showbiz ariko nsanga izo nkuru zirahari zishyushye biri kuvugwa ko Dada Cross mukundana mu buzima busanzwe atari muri filime namwe mwajya mu biganiro mukabihamya byo igira icyo bitubwira rero Clem ngubwire nagiye nanabisubiramo burya hari ikintu ukora ariko nyuma kikajya kigukurikira buri uko ugiye mu itangazamakuru kikagukurikira mu by'ukuri dada ntitwakundana uku niko kuri kubareba iki kiganiro ni ukuvuga ngo twebwe twaratwikaga ahubwo abantu benshi ntibari babizi filime nisohoka igurwe kandi iyo target yarabaye ni ukuvuga ngo jewe ndabyibuka nahamagarwaga muri Sunday night nkahamagarwa kuri Sarusi nkahamagarwa mu biganiro byose bya showbiz dada wamubonye gute murakundana tukagenda buri umwe yari yundakara tuvuge ko dukundana tukabihamya none reka tubihamye tukagenda interura ariyo none abantu baba mu rujijo turi gukina part 2 muri iyo movie dukora n'ubukwe twerekana twambaye turi kuri iyo hakurya haba amafuraji yandi bagendaho tumeze nk'aho twakoze ubukwe ndabyibuka hari ikinyamakuru cyahise gisohora iyo nkuru kiravuga ngo video yakoze ubukwe mwiba nijye ubwo birabaye umva u Rwanda rwose rwarashyushye rushaka kumenya ukuntu nakoze ubukwe mwibanga na dada filime igisohoka none iragurwa 6,000 byose nk'ibihumbi 6 mu cyumweru byabaga bishize by'amakopi filime iragurwa rwe tukavuga ati icyo twashakaga tukigeze icyo twashaka tukigezeho ariko mu by'ukuri nkuko warumbaje iyo ari showbiz ntabwo nakundanaga na dada kuko dada yagiye kuza afite abana 2 afite umugabo witwa Tyson rero yajaje muri filime dushaka kwitwikira kandi nawe ibyo yashakaga nawe abigeraho ese ko bavugaga ngo byanatumye ngo ashukana n'umugabo niko byagenze ntabwo urabizi iyo umuntu abana n'umugore hari impamvu nyinshi umuntu ashobora gutandukanamo ashobora gushwana n'umugabo we ntabwo bo niko babyumva ariko ntabwo ari cyo bapfuye uwo nguwo Tyson
ni ukuvuga ngo bashobora kuba hari ibindi bintu byapfuye wese washwana n'umugore we wamwohereje kuza gukora ibyo yajemo, ariko muri iriya filime siho habaye ikibazo. Twarasomanye, ibyo ukenewe gukorwa muri filime turabikora kugira ngo twereke abantu ko urukundo rumera muri filime, ariko ntabwo aricyo cyabatandukanyije pe. Okay, uyu munsi Dada Cross nta nubwo akigaragara muri showbiz, muracyavugana? Ese wamenya ibyo ugiyemo? Turavugana cyane. Dada urabona amaze kuba umumama, ndumva bafite nk'abana nka 4, amaze kugira abana 4. Hariho igihe ugeramo ukagenda ukita ku bana, noneho bya bindi washakaga gukora ukabona ukabigabanya, ukagira ngo uba ufite izindi nshingano. Araririmba ariko ni kwa kundi nyine atabishiramo imbaraga, ariko araririmba, nameze neza, afite n'undi mugabo. Tugaruke kuri Vidi Frank rero, mumaze gukora iyo filime, tuzibanira, warugeze aho waruvuze ngo impano ngo ntiyarangiye, hari izindi wakoze nyuma yaho? Kuva 2013 aho nakoraga launch muri stade ya Regional Nyamirambo, ntabwo nigeze nongera gusohora indirimbo. Gusa hari izo mfite nteganya gushira hanze mu kwezi kwa 10, ni nshyashya zirimo na gitari. Ubundi twacurangaga indirimbo tutazi no gukoresha amagitari, amapiano, ariko ubu ngubu mfite nk'indirimbo 3. Hari yitwa uyu munsi ni jewe, hari indi yitwa My Beautiful, hari n'indi yitwa ngo iyo utarafungwa ntiwaba umugabo. Yego. Iyo ngiyo ya nyuma uvuze hari aho ihuriye n'ubuzima bwawe? Hafi ya zose zifite icyo zivuga ku buzima bwanjye, ariko kimwe nk'uko reka duhere kuri iyo ngiyo. Iyo ya nyuma iyo utarafungwa. Narafunzwe, ni naho nahimbiye izo ndirimbo, kuko ni ukuvuga ngo yenda kambabwire abadukurikiye, nubwo nagiye mbivuga kenshi, nafunzwe mu bijyanye no mu kazi kanjye, kuko nk'uko nabibabwiye mfite kampani yitwa Kigali Wood, ifitemo parts nyinshi, harimo ibirembo, harimo gufilima amakwe na photoshooting. So nafunzwe nzira iby'irembo, ni ukuvuga ngo hari umuntu twadekarariye amafaranga 2,200, agiye kumwishyuza bamuca 3,500. Bivuze ngo hariyo amafaranga yacu 1,000, ayirembo no kwishyura byari 2,500. Noneho uwo musaza yari umupasiteri, abonye ko tumuhenzamo 1,000, ahamagara mu irembo ati abantu ko bampenze bigenze gute? Baravuga ati bagomba kwishyuza 2,500. Turamubaze se twebwe ko turi abakozi ba leta, iyi ikaba ari kampani yikorera ku giti cyayo, murumva twakorera ubusa? 1,000 ni cya serivisi yacu. Umusaza arakameza abana amera amababa ati ntibishoboka. Nibwo naje nsanga ari gutongana n'abakozi. Ibyo byari byabaye udahari? Yego. Nje mbaza abakozi bimeze bite, bati umusaza twamuciye 3,500, 1,000 cyacu na 2,500 bya leta, arisaza ngo twamuhenze. Umusaza ndamusobanurira ntiyanyumva, ahubwo atangira kunyita umujura, ngo kampani yanjye turabajura. Noneho rero ugiye kubera nkunda kurakara vuba, ndamubwira ariko ubundi turapfa iki, wagiye ukaturega tukisobanura. Ajya ku murenge nk'uko nabimubwiye, arandega ajya kurega. Agiye kurega 1,000, barampamagara njyayo, ndasobanura. Amaze gusobanura ndababwira ariko aho kugira ngo uyu musaza biragaragara ko 1,000 yagikunze cyane, mfata mu mufuka ntakira ndayamuha. Muhaye 1,000, umuhungu w'uwo musaza w'umupolisi atari ku bintu bigukuraho icyaha, deja wari wibye. Ibintu bigukuraho icyaha wari wibye. None igikurikira ni icyo, ati reka tugufunge, ati kuko ni icyaha wakoze, ntimukora ibyo mushaka. Baramfunga icyumweru namazemo aho ngaho muri kasho, ni naho nahimbiye ziriya ndirimbo. Kuko nk'iriya iyo utarafungwa ntiwaba umugabo, ni ibintu nabonaga muri gereza, ko muri kasho nabonaga abantu hafi ya bose, abagabo baza bose
ibibazo bibazana ari nka bimwe nkabona ni ibibazo bahuriye ku tuntu tumwe hariho uza avuga ati jewe bamfungiye ngo ntoteze umugore undi ukajya kumva ati jewe bamfungiye ngo umugore ngo njya ntinda gutaha undi ukajya kumva ngo jewe ngo umugore ngo simuha ibyo kurya mbega ndavuga tuntu umugabo wese agerageje akinjiramo hano ya iminsi 2 ashobora gusohoka hari ikintu amenye so iyo ndirimbo inzamo iyo utaraba umugabo iyo utarafungwa ntiwaba umugabo nyishira nibwo ndayihamana ngeze mu rugo niga kwicuranga muri gitari numva ni nziza indi rero uyu munsi ni jewe nayo nayihimbye ku bantu bumvise ko nafunzwe noneho baraseka bakajya bavuga bati noneho tubonye icyamushobora yari yarigize ntuza baranseka bamwe bansetse bamwe bari mageragere abandi bafungiwe ahandi so urumva si byiza guseka umuntu kubera yagize ikibazo yindi rero iriya nakomojeho yindi yitwa My Beautiful niyo umugore wanjye ukuvuga nayihimbiye umugore igihe nari mfunze umva yahoraga kuri kasho aza kundeba ngemurira nzanira utuntu noneho nari ntaranamushaka tukiri muri fiançailles ariko civile na civile nuze civile nayo mwari mutarayikora bari tutarayikora ahubwo haburaga ibyumweru 2 nzi ko hariho ikintu cy'ubukwe hafa hari save the date yari yasohotse turi hafi ariko anyitaho muri icyo gihe yumva ibibazo biraje turi hafi gushaka nandafunzwe anyitaho so mpita numva indirimbo My Beautiful nayo nayiririmbiyaho zimbamo ndaza nzicuranga muri gitari ndazicaranye imyaka buriya mvuga nti anytime nimbona umwanya nzazishira hanze babyumvise wowe amateka yawe ni igitabo ku buryo no kubona ibyo umuntu akubaza ni mbese ni byinshi ariko ndagira ngo uduhe urugendo uburyo wamenyanye na madamu wawe n'uburyo wamuhisemo yarabonye ni icyuki kabisa nta n'umuntu w'umunyamakuru urambaza tuganira ibintu byinshi ariko nta munyamakuru urambaza ku rugendo rw'uko namenyanye n'umugore wawe ariko uri budusubize baye turi bwinjire deep cyane mu bindi nta kibazo donc wowe uduhe ibyo wumva uri comfortable kuduha first of all ni umukobwa nakunze ndamukunda mwiza useka neza naramukunze pe namumenyana nawe bwa mbere nta bantu benshi ntibabizi nari ndi mu modoka ntwaye gutya ndabyibuka ari kumwe na mugenzi we mbasanga mu nzira bari kuva kuri radio flash sinzi ibintu bari bavuye gushaka nibwo bwa mbere nari mbabonye mpagarika imodoka yari umunyeshuri umukobwa akana tirere gutya ndahagarara warabonye uhita uva mu byaro oya nabonaga ari nk'akana k'agasympatique ndahagarara ndavuga ese ndavuga nti mugiye bati tugiye kwa Vena kwa kera hariya mu mujyi niho mugiye nindi modoka yanjye ya Lexus ndahagarara ndavuga nti muze mbagezeyo baraza bicara mu modoka okay cyangwa wahagaze juste kugira ngo bahe service nahagaze kugira ngo mbahe service ariko akimara kwicara mu modoka mbona ni keza igitima kirakubira ntabwo ari cyane ko nabona akanyeshuri mbona ntazanamutegereza numvaga ntamutegereza pe ndabajyana ndabyibuka neza nawe njya mbimwibutsa ndamujyana mugeza turagenda turi hafi kugera nko muri rompuwe ndamubwira ariko mutaza kuva mu modoka tampaye nomero ya telefone yawe ntishiramo hano nishire itondeze niwe nayatse gusa noneho arambwira ngo se nguko ntajya nkunda gutanga telefone namubwira nti nyamara mpa telefone yawe ndayishaka agiye gusohoka arayinyandikira maze kuyimpa uzi ikintu namubwiye njye nsa n'umuntu uhanura nanamubwiye ntuzaba umugore wanjye ntabwo mbeshya abadukurikiye niko navuze kandi ari bwa mbere twari duhuye nanamubwiye ni wowe uzaba umugore wanjye baravuga ngo reka da
ngo reka reka nk'umugore wanjye reka reka hari bya bindi by'abakobwa bigumaho. Haciye iminsi nk'ibiri nk'itatu dutangira kujya muhamagara muvugisha gutyo gutyo, ariko nkumva mfitemo ubwoba nkabona ni mutoya. Ahubwo nzakomeza mpinge tu. Ndakomeza nk'uko ubizi umuntu atereta undi, nkomeza muhamagara. Njyewe ndi umuntu urangwa n'amagifti, no muvi yanjye muzabibona, nkomeza muhamagifti umwereka ko mukunze, nsaba Imana ngo yigarangize tu. Ndiko ndasunikiriza nasunikira. Yigaga muri S3. Yigaga mu wa gatatu. Yari mutoya kuko namushatse dukundanye imyaka 5. Noneho turakomeza turavugana ariko nkabona uko bucye uko bwira, nkabona kararutaho kuba keza. Niyo bangu ni wamutegereza ugenda byibagirwa. Bose namutegereza, ariko uko agenda kura niko karushaho kuba, ariko arushaho kuba mwiza. Numva ndamukunze. Mu myaka ubwo duhiritse umwaka turi kumwe, kubisa wa kabiri turi kumwe, ntitaye no kubandi bashoboraga kuba bamutereta. Sinari nanabazi, numvaga ari we marayika n'ibyo ambwira yenda. Urazi iyo umenya nyine umukobwa mutoya kenshi wumva ko n'ibyo akubwira atakubeshya. Tubana nawe gutyo, mbona ibyo ambwira byose nta kintu na kimwe mbona mbeshya. Namushaka nkamubona, nagira gute nkaba ndamubonye, ariko uko imyaka igenda nkabona ararutaho kuba mwiza. Nkabona ararutaho kuba mwiza, nkamukorera anniversaire beza, nawe akankorera rimwe surprise utuntu. Ibintu biramanshinga, biza kurangira mupropoje ko ngomba kumugira umugore. Ubwo mfite amatsiko yo kumenya we aho yakwemereye urukundo, cyangwa se aho watangiye kubonera ko nawe agukunda ni ryari? Mbega tukimenyana namusabaga urukundo, ariko ndumusaba, ariko akabona ntabwo abizamo neza. Ntabwo abizamo neza, ahubwo hari ikintu jewe uriya mukobwa yamenye ko jewe nari umuhanzi tumaranye imyaka 2. Ntabyo yarazi, twabanaga atajya ibyo mbamo, atajya namenya n'ibyo nkora. Mu bintu bimwe namukundiye yuko atigeze amenya ikintu nakoraga. Kuvuga ngo yaragukunze yarankunze atazi n'ibyo mbamo pe. Tukundana uko, nyuma twajya tugendana akabona abantu vidi akambaza, ariko ubundi uri gatiki ukora ibiki ko mbona abantu bose bagushagara bavuga bati. Noneho uko twagendana tuganira ngenda mwibwira buhoro buhoro, mwibwira kaza gushiduka karankunze katakindekura. So dukomeza gutyo, tugeze mu myaka nk'3 4 nkajya muganisha rero ndifuza kuzakomeza ukiga, ariko nanjye ndashaka kugushira mu rugo rwose. Ndakoze ndumva nshaka gushira mu rugo, kandi ndumva ubushobozi mbaze kubugira. Gutyo nawe by'Imana nubizi ukuntu bikora. Mu kumupropoza yari yaramaze kwemera ko turi inshuti, arabyemera. Ndabyibuka hagati yo muri 2015 nibwo je numvaga nashakaga ko twabana, arabyanga ati baburetse reka turebe muri 2016. Muri 2016 nayo ijya kurangira, nayo irangira atari asa naho atarabizamo neza. Kumva umutwe urandya, su wagira umuntu aza kamunwa. Ariko kubw'Imana, Imana iyo yateguriye umuntu ikintu aba ari we musaraba we. Ubwo bigeraho turabyemeranya. Mu mwaka 2017 tuba twemeranyije gushakana, gusohora save the date. Yari yaranyeretse ababyeyi banarimbazi, babo baratungurwa bati se uyu muntu kakiga ko bijyana. Ndabwana mureke tumujyane azayigira mu rugo. Numvaga nshya rwose, numva narambiwe rwose. Ubwo dukora ubukwe bwiza, barabubonye. Nuko turabana n'umugore wanjye, ariko mu bintu byajyaga kumbabaza iyo ntamushaka. Najyaga kuzapfa. Umva, hari ubwo umuntu avuga ngo yenda yarashatse akarogereta. Hari igihe ushobora gushaka umuntu nyuma akakubera mubi, ubu niyo yambera mubi
akagenda ariko naramushatse iyo ntego nayigezeho undi akajya gutya nkumva ngo undi yaramutwaye cyangwa baramuntwaye jewe nzi ko intego yanjye kwari ukumushira mu rugo nkamwereka ko ndi umugabo ikindi cya kabiri yambera umwana mwiza tugakomeza kubana rero cyajyaga kumbabaza nuko ntajyaga kubikora ariko ubu I'm good yakubereye umwana mwiza uko wabyifuza ni umwana mwiza ntacyo namunenga muri make uraryohe naryohewe utubazo ntitujya tubura njya mukumbura nk'ubu tutaba adahari nkumva ndamukumbuye ariko nkumva nanone anytime azaza uba ari hehe akorera hanze hehe nyine akorera i Bukavu amaze igihe kingana iki like umwaka my god aragenda akagaruka ibyo mvuga ni bya bindi byo guhora turi kumwe kenshi aragenda akagaruka n'ejo bundi ushobora kujya gutyo ugakubitana n'ejo bundi ushobora kujya gutyo ugakata ukamubona mu mujyi yaje cyangwa undi munsi gutyo mu mico ye iyo ukunda cyane cyane ni iyihe donc hahandi ku buryo nk'uko uvuga ngo uramukumbuye ikintu ukumbura cyane ni iki nk'iyo adahari kari byishize ikintu mukundaho agira amagambo make ni umuntu udakunda kujya muri showbiz ahora ari silent ikindi cya kabiri nkunda kumureba yambaye buci kopa buriya numva ngize santima niyo naba byukanye nawe ni ukuvuga ngo iyo mureba yambaye buji niyo twaba mbyutse nkamubona yibaranze imbere yanjye numva ubuzima bwanjye nizere ko wabimubwiye arabizi na mbere tutarashaka najyaga nzimugurira buji nkamubwira n'ijyo nyambariro uyu myenda igihe nzatode so urumva rero ikindi mukundaho cyane navuze ko mukunda kubera agira amagambo make nkamukundira n'icyo cya kabiri ikindi cya gatatu kunyitaho iyo biri ngombwa nawe ashobora kunkorera surprise nk'izo nanjye namukorera hejuru y'ibyo sinzi ikindi umuntu yabaza ariko reka nkwisabire noneho nyine ubwo muri make ubyumve ko ikiganiro kiryoshye kabisa twakibonye sinzi n'ibindi nyine birenzeho twabaza ariko noneho dukeneye kumenya noneho gahunda zawe ubu zihagaze gute urateganya iki ubu ngubu rero ikintu ndimo cyane ndi gukora amafilime y'uruhererekanye filime yitwa ubutumwa bugufi iyo filime nyifatanyije na business zanjye hagati aho ntarataruka cyane ndanashimira n'Imana ko narwaye stroke mu kwa gatanu ndakira yari yanteye nagize ikibazo cyo kurwara stroke ariko inantera paralysis ndwaye hafi ukwezi kumwe n'igice abashimira Imana ko uyu munsi mbasha kuba nganira namwe ndi muzima mba narapfuye kuvuga ngo icyagihe wagiraga paralysis byari kubera stroke byari stroke niko bansuzumye barabimbwira ariko ngira Imana ndakira kandi urumva hari haciye n'iminsi mikeya uriya muramu wanjye DJ Mira apfuye buriya ni mushiki wa ni musaza w'umugore wanjye musaza we neza mu nda je ni banyina bava indimwe so urumva nari mfite ubwoba bw'icyo kintu apfuye ejo bundi nanjye navuga nti biramfashe nanjye ndapfuye ariko nona ndashimira Imana abanyitayeho abamfashije abambaye hafi na madamu na mabukwe n'iwacu mu rugo bambaye hafi cyane ubwo rero nkomeje urumva imishinga mfite niyo movie ndi gukora y'amaseri uyu munsi tuvugana hasohotse episode ya 14 niyo uruhererekanye ikindi ni business zindi ku ruhande ndi gushaka kwagura zitandukanye na filime nakubwiye ko nakora akazi kamwe uri tuzi twinshi nahise ubwo nyuma ya stroke naguteganya kubigabanya cyangwa narabigabanyije
kubera ko bagiye bambwira ko cyabiteye cyane ko byari ibintu bitatu: stress no kutaruhuka bihagije ndetse no gukoresha umutwe cyane. Narabigabanyije ko ubundi naryamaga saa 9 z'ijoro nkabyuka nka saa 12, urumva yabaga ari amasaha make. Ariko ubu aho narwariye abaganga bamaze kubimbwira nka saa 4 mba naryamye, ubu ndaruhuka bihagije. Rero iyo niyo mishinga mfite. Iyo filime ndimo mbabwira itambuka kuri Rwanda Paparazzi TV, ni channel y'ikinyamakuru cya Rwanda Paparazzi. No kuvuga ngo kuva kuri episode ya mbere ya kabiri zose kugera kuzisohoka zose, nta yindi channel itambukaho uretse Rwanda Paparazzi TV. Abadukurikira nkaba mbabwira nti mbere yuko nubwo ntarasoza mutaransezera, mbabwira nti bajye kuri Rwanda Paparazzi TV bakande subscribe, basangemo itimu y'abakobwa benshi, ariko mwazabatumiye mukabereka. None se ntuzi ko gahunda ihari? Okay. Bakobwa bose bakina muri mu butumwa bugufi, noneho bazababona barebe talent bafite. Nanjye nkinamo, nkina n'umukobwa witwa Nicole ari inshuti yanjye. So urumva mu mishinga mfite uracyashyushye, niwo ndi kubanza gukora mu nzira. Okay, Vidi, harya ntabwo nakubajije, ubwo uramutse udusuye sinzi ibyo twagutegurira. Mu byo kurya ukunda iki cyane? Icyo ukunda cyane? Urakoze cyane. Utuntu mbazije nkunda ko iyo mpuye n'ikinyamakuru buri umwe ambaza utwe tudahura n'utw'abandi. Jewe ibiryo bya Kinyarwanda. Umunsi nagusuye zantegurire imyumbati n'ibijumba, ubundi ukabirisha iki? Ibishyimbo bikaranze neza, yendo gashiramo isupu ariko bwa bifite agasosi n'amata y'inshyushyu. Ibyo bintu nibyo bintu uriya mugore wanjye nakubwiraga arabiza, akunda umuceri, ariko ibyo nibyo biryo nkunda, nibyo ndya. Abandi bajya bavuga akanyama, we kukanyama nugire baho cyangwa? Ntabwo nzikunda. Nubwo nayirya ku murimbo, ariko sinzikunda. Okay. Ubwo ku nzoga ntugisoma? Kuva nabaho itabi n'inzoga sinjya mbinywa. Ndumva nanze ariko. Ubwo wabishoboye ngenda kuza, ariko abadukurikiye ubwo harimo uwahita yibaza ati wabishobojwe n'iki? Kuko abahanzi benshi ibijyanye n'inzoga n'itabi yego rabizi. Komuteri ni ukuvuga ngo iwacu mu rugo ntabwo turi abasilamu cyangwa turi abanyedini cyane. Ntabwo twagiriye umugisha w'abana iwacu mu rugo bose nta muntu unywa inzoga n'itabi. No kuvuga ngo yaba mukuru wanjye baba ari umuna banjye nta muntu wabyigeze, ariko cyane cyane twagiye tubyanga kubera ko papa yarabinywaga. Papa yanywaga inzoga cyane, tukabona rimwe na rimwe ukuntu aza yasinze, noneho tukabona ko ari inzoga ishobora kuba zimutera gukora biriya. Ariko nshimira Imana ko abavukanyi banjye bose nanjye nta muntu wigeze unywa inzoga. Kandi ku bantu badukurikiye numva abantu benshi bambona kubera amaherena ko nakoze umuziki, baba bazi ngo nywa itabi n'inzoga, ariko ni ukuri ndababwiza ukuri nta kintu ndananywa na kimwe pe. Nta nubwo nzi ngo inzoga irasharira cyangwa imeze gute. Okay, hariho akantu mise ngira kamatsiko, uvuze amaherena n'ibiki mu rugo kwa nyoko bukwe wawe cyangwa kwa so bukwe, ibijyanye n'amaherena no kuba umuhanzi nta kibazo byigeze bibatera? Mabukwe ni umusirimu, ni umusirimu cyane, ntabwo ibi bintu ntibyigeze bimutera n'ikibazo. Kandi ndanamukunda buriya mabukwe, ndamukunda, yarandwaje. Sinabona abacecuru beza nk'uri. Yarandwaje mu gihe nari ndwaye, amba hafi. Ibi bintu by'amaherena nta kintu bimubwiye, mpfa kuba nzi ngo ndi kumwe n'umukobwa we, muhakeya kamakeya, nta bindi. Hanyuma Vidi, mu gusoza rero twaganiriye byinshi kandi byiza cyane. Mu gusoza ndagira ngo nyine ugire icyo ubwira abadukurikiye. Ubwo harimo wenda abafana bawe nyine nkawe Vidi Frank, harimo wenda abakunda filime ukora, harimo abakunda ibihangano byawe,
harimo n'abajene barimo kuzamuka mu muziki, harimo abakunda sinema, donc harimo ingeri nyinshi, ariko noneho ugendeye kuri experience yawe gira icyo ubabwira. urakoze cyane. Ngiye guhera ku bahanzi. Abahanzi naciye mu buhanzi ndabizi, hari ikintu nisabira abahanzi baba bamaze kuzamuka baba bari gukora umuziki, ndabasaba ko bagomba kumenya yuko iyi industry cyangwa yacu yo mu Rwanda bagomba kumenya ko ari ntoya, ni ntoya. Niba ubwo icyo nshaka kuvuga baraza kucyumva, ni ntoya. Abantu bareba umuziki bakunda umuziki ni abantu bamwe kandi bake. Nabasabaga ko niba ukoze indirimbo igakundwa, reka gukomeza kuba muri ghetto mu rugo nta kandi kazi ufite ko gukora, kuko iyo ukoze music igihe kimwe ubona miliyoni imwe cyangwa ukabona miliyoni ebyiri, ariko ayo mafaranga tuvugishije ukuri tutabeshanyije, ayo mafaranga bari bugabanwe n'abantu nka 5. Rero urumva ko nkawe nk'umuhanzi atwara make akandi akajya mu bandi bantu bamufasha. Rero nkaba nabasabaga ko bagerageza kurema ibindi bikorwa bakora ku ruhande. Ubuhanzi ntibushobora kukubuza gukora izindi business. Buriya King James ndamwemera, simwemera yuko ari umuhanzi uzi kuririmba cyane, ahubwo mwemera kuko yabashije kuririmba akaba ari gukora izindi business zimuha amafaranga. Na Tom Close ntabwo ari byo barambirijeho. N'abahanzi ushobora kuvuga uti uyu munsi niyo kuririmba byarangira, bagira kariyeri nziza. Nanjye iyo ntajya kuva muri ibyo bintu gato, simba narashatse umugore, simba narubatse, simba mfite izi company zindi gukora. So music tuyikunde tunayikore, ariko two kuyirambirizaho. Birababaje cyane kubona umuntu yasohoye indirimbo ngo yabaye umustar akirirwa mu rugo aryana, agasohoka mu ijoro ngo ndi umustar yiremereje n'amashanete, ngo ndi umustar ntabwo hatagira umbona. No, ibi ni bikurura ubukene. Iyo ni message mpaye abahanzi. Tujye ku mafilime rero, ku bantu bashobora kumva kwifuza ko bashaka gukina filime, aba director, abandika, nabasabaga ko umuntu ubagana afite impano yo gukina filime, ko cyane cyane abahungu dukunda guhura n'abakobwa bashaka gukina filime, rimwe na rimwe ukaba wamwemerera kuza muri filime ari uko ushatse kuryamana nawe. Ibyo bintu maze kugenda mbibona uze mu rugo, ntabwo ari byo, ni ibintu bibi. Akantu ngiye kubabwira bagakurikira bazanakagenzure kandi bazakabona. Niba uzanye umukinnyi muri filime ugakora casting ku mukinnyi, ukamuzana ukabona ni umukobwa mwiza afite ikibuno cyiza ateye neza, ukumva ko ugiye kumugira umugore wawe, araza kubyemera, mukora ibyo mukora musambane, ariko iyo filime ntabwo muzakomezanya. Uko wifuje urugero Alice wajemo, uzabonana na Deje nawe ari mwiza, nawe umusabeho, naza nawe bigende gutyo. Ndakubwiza ukuri, umukobwa uryamana nawe muri sinema n'undi ntabwo umunsi muzajya muri show mu gukina azakerererwa utinye kumutuka. Ko Yesu igitsure ntuzakimureba, uzajya uvuga agusubize. Noneho nugira n'icyo ugiye inama ugiye gutanga acuri ku mutwe, nta gitekerezo, azajya kubona kuri fo. Ariko numwereka ko uri umuyobozi mwiza, azakubaha kandi ibintu byawe bizakomeza. Rero nge nabasabaga ko babera urugero abandi. Niba umuntu afite impano, muhe amahirwe. Nk'iyi filime ndi gukora, abakinnyi bose barimo ni bashya, ni n'umubare munini ni uw'abakobwa. Nakugize igitekerezo ndabahamagara, baraza nkora casting, mbaha imyanya yabo. Ariko nta mukobwa n'umwe, nimunaganira nabo muzababaze, nta mukobwa n'umwe nshobora gutinyuka kubwira ngo nguri mwiza ndamurutisha undi cyangwa ndashaka kumutereta. Never. Ntabwo bashobora kundutira umugore. Ni ukuvuga ngo jewe umuntu muharore kuko ayishoboye. Hari nabo nagerageje b'abahungu, ndabagerageza ndabagoragoza mbona ntibivamo,
ndabahagarika nshaka abandi mbashiramo, ariko nta kintu bashobora kugenda bavuga ngo Vidi yaduhagaritse kubera byagenze uko. So ni inama mpa aba filmmaker mu buryo bwo kugira ngo iyo abahanzi bayumvise niyo aba filmmaker nibagerageze bakuremo icyo kintu, nibamara kugikuramo bazakora filime nziza kandi zibinjiriza, kandi nabo bari gukorana nabo babubaye. Urubyiruko rero icyambere na mbere ndabasaba kugira ngo bakunde igihugu, namara gukunda igihugu bakunde gahunda za leta uko zipanzwe. Nk'ubu turi mu gihe cya coronavirus, harimo abanegirije, nanjye hari igihe ntwara imodoka nkibagirwa agapfukamunwa singakubite neza ku munwa nkibagirwa, ariko mba nibagiwe. So nababwira nti urubyiruko mugerageze mwitabire gahunda za leta, kandi abashoboye gukora bihangire utuzi bakore, bareke kumva ko bazahabwa akazi na leta. Twese turi gukora uyu munsi, nkanjye buriya nkoze nka part 2 yindi y'ikiganiro nkakubwira uko natangiye gushaka amafaranga yaba indi filime. Ubwo hitwemerera ahangaha nabo babiri niba babishaka nge nzababwira ukuntu nashatse amafaranga niga segonderi ntaranarihiwe na papa. Noneho nkaba ari je Frank umubona naratangije 35,000 mbigurishije inka yo mu rugo. Iyo ni part 2 tuzayiga. Urumva rero urubyiruko nibihangira utuzi, bagerageze bakore, nibagira Imana bize bakabona utuzi muri leta badukore, ariko kenshi cyane rwana no kwihangira icyo ushobora gukora. Nako kazi ushaka kugakora kandi no kubandi hari business. Yes, nibyo natangiye mbabwira ko je ntakora akazi kamwe, nshakira ahantu henshi. Uyu munsi nshaka kuba ndi i Kigali, ejo uzanyumva Lusaka cyangwa Dar es Salaam, mfite ibindi ndi gukora kuko nitinyira ubukene. Simba nshaka kuriya mwamikazi wanjye mbana nawe ko yazagira icyo yifuza kandi nkifite amaboko yo gukora. Vidi urakoze cyane kabisa. Yego namwe murakoze cyane kuntumira. Imana ibahe umugisha, ariko bibuke gukanda subscribe kuri Lady The Anonymous 250, ariko na Red Bridget naho niba hibagirwa. Okay. No kuri Rwanda Paparazzi TV bakande subscribe barebe movie zacu. Murakoze. Urakoze cyane.